muri Luka igice cya makumyabiri na kane turahera ku murongo wa cumi na gatatu. Ni inkuru mwese muzi y'abigishwa ba Emawusi. Aravuga ngo ni uko munsi babiri muri bo bajyaga mu kirori cyitwa Emawusi kuva Yerusalemu kugerayo na sitadiyo mirongo itandatu. Nuko baganira ibyabaye byose. Ikintu cya mbere gikomeye ku bantu ni uburyo baganira. Abigishwa babiri bavuye Yerusalemu baragenda baganira. Buriya ujye witondera ibyo uganira n'abantu n'uburyo ubiganira. Hari abantu mwicarana wamususurutse mu mwanya mutoya ukisanga ukonje. Hari abantu muganira baba bafite ibyiringiro byuzuye umutima bakahava neza neza babisimbuje ibindi. Aba bigishwa bagendaga baganira. Murabizi buriya Imana iteka ryose yita ku biganiro byacu. Ubwo Abayisiraheli bendaga kujya gufata umudugudu wa Yeriko, Imana yaravuze ngo muzazengurukire Yeriko iminsi irindwi ariko mucecetse. Mucecetse kuko ndababwiza ukuri, iyo bazenguruka Yeriko bavuga ntabwo uriya mujyi uba warahuye ngo bawufate. Bari kwicara abantu batangira bati mbega inkike z'amabuye zifashe ku ijuru. Undi akavuga ati ariko ubonye igihe twakataga ku nguni y'iburyo wabonye ikigabo cyari gihari kikinaki neza. Ku munsi wa kabiri bari kuba babivuyemo bakoze kudeta yo gusubira muri Egiputa nk'uko kenshi babigerageje. Bagenda baganira, Yesu arabegera ajyana na bo, ariko amaso yabo arabuzwa ngo batamumenya. Arabaza ati muragenda mubazanye iki? Ibibazo by'Imana yajyaga bitubaza. Rero ko mwicaye mu nzu murimo muravuga ibi. Rero bishopu, imiryango ikinguye igira urundi rurimi ruganira, kuko hariho n'indimi zifunga amaso zigafunga amatwi zigafunga n'imiryango. Turaza kubibona. Bahagarara bagaragaje umubabo. Umwe muri bo witwaga Kereyopa aramusubiza ati mbese ni wowe wenyine mu bashyitsi b'i Yerusalemu utazi ibyabaye muri iyi minsi? Arabaza ati ni ibiki? Bati ni ibya Yesu w'i Nazareti. Kandi ngo ni wowe mubwira ni ibya Yesu w'i Nazareti wari umuhanuzi ukomeye mu byo yakoraga n'ibyo yavugaga imbere y'Imana n'imbere y'abantu bose. Kandi twavugana ku buryo abatambyi bakuru n'abatware bacu bamutanze ngo acirwe urubanza rwo gupfa bakamubamba. Twiringiraga yuko ari we uzacungura Abisirayeli. Uretse ibyo, dore uyu ni umunsi wa gatatu uhereye aho ibyo byabereye. None abagore bo muri twe badutangaje kuko bazindutse bajya ku gituro ntibasangamo intumbi ye. Nuko baraza batubwira ko babonye kiwe n'abamarayika bakababwira ko ari muzima. Kandi bamwe mu bari bari kumwe natwe bagiye ku gituro basanga ariko biri uko abagore batubwiye, ariko we ntibamubona. Ushaka intumbi y'uwazutse wayisanga mu mva ze. Agahinda karakajya. Arababwira ati mwabapfumwe, imitima yanyu itinze cyane kwizera ibyo abahanuzi bavuze byose. None se Kristo ntiyari akwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe? Atangirira kuri Mose no ku bahanuzi bose, abasobanurira mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we. Bageze hafi y'ikirorero bajyagamo agira ngo ushaka kugicaho. Baramuhata bati se waretse tukagumana kuko bwije kandi umunsi ukaba. Nuko arinjira ngo agumane nabo, yicaye ngo asangire nabo, yenda umutsima arawushimira, arawumanyagura arawubaha. Amaso yabo arahumuka baramumenya, maze aburira imbere yabo ntibongera kumubona. Baravugana ati yewe ntiwibuke ukuntu imitima yacu yari ikiriye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe. Uwo mwanya barahaguruka basubiye Yerusalemu basanga abo cumi n'umwe bateranye hamwe n'abandi bumva bavuga bati ni uko umwami Yesu yazutse ndetse yabonekeye Simoni. Ni uko abandi babiri na bo babatekereza ibyabereye mu nzira n'uburyo bamumenyeshejwe n'uko amanya uyu mutsima. Haleluya. Aya magambo tugiye kwiga ndagira ngo tuyigeho twihuta, twibuka ko turi butahe. Kandi iyo rero ngiye burira umupasitori w'umwuka ariko ufite n'ibirenge ku isi, iyo ni byo abantu bangana batya.
ndabizi neza hari abantu saa tatu igomba gusanga bicaye ndabeshya ndabizi neza ntibisaba guhumiriza ku bihanuro bamwe ntabwo muzi ibyo mvuga ariko abo tubiziranyeho nguwo abahuzamugambi ba saa tatu mu mpepero abazi icyo navugaga ariko ndavuga abazi icyo navugaga uzi ko abantu bato ari abanyamwuka gusa niho batazi ikiri muri saa tatu reka twihute ntagaragu yabimenya abantu b'abanyamwuka batazi ikiri muri saa tatu ariko iyo turi ku isi ugomba kumenya ko inzira ijya mu ijoro ica ku isi turi icya mbere kuriya hano baratubwira ngo hari abigishwa babiri bari bafite informasiyo abantu benshi bakunda kuvuga ngo icya mbere ni amakuru ariko njyewe bavuga ngo mwumvise bavuga ngo icya mbere ni amakuru ariko ngenda wabwiye ngo icy'ingenzi ni icyo ukoresha ayo makuru haleluya icya mbere ni ikiba amakuru ariko icy'ingenzi ni icyo ukoresha ayo makuru aba bantu bari bafite informasiyo bari baragendanye na yesu bari bazi ibyo yesu akora bashoboraga no kubivuga banavuga n'ibyari byaramuvuzweho bavuga n'iby'imana yamukoresheje barangira urubuga ariko abatambyi baramufashe baramwica baramugambanira nabwo abaroma baramwica baramubamba baramuhamba ariko uyu munsi abagore baje baratubwira ngo yarazutse ngo yazutse ndetse bamwe muri twebwe babaye agahu kubihamya informasiyo barayifite bagiye kumva basanga umurambo we ntawe uhari ariko ayo makuru ntacyo twayakoresheje turatashye twisubiriye iwacu asanze bishoboka arimo gusengera abantu ngo bashake kuva muri adegisiyo uriya jambo abaguzi barangijeho bishoboka utari ko abashaka kwakira yesu buriya ushatse na nyakubwira ni bose ibyo bagamije ubakirize yesu kuko umuti wa adegisiyo izo ari zo zose ntabwo ari ukugira informasiyo kuko ufite adegisiyo ntabwo ari ukugira informasiyo kuko ufite ikibazo ni ukugira informasiyo kuko wari ufite ibisubizo kandi uba ufite ibisubizo barambwira abakirisito mwabaye muri ikintu kizakubata cyose ngewe iyo abantu baje mu masengere bambwira nabaswe n'ibi nabaswe n'ibirinda ndabanza ndakora ceka nk'umuganga w'umuhanga abanza akagenzura niba bafite inzu ntabwo mvuga ngo niba abazi yesu abazi yesu bafite informasiyo abafite yesu hari icyo bakoresheje informasiyo icya mbere si amakuru icy'ingenzi ni icyo ukoresha amakuru abantu benshi bicayemo hano n'ahariya hanze hose ibya yesu barabyumvise bashobora no kubivuga bakakubwira aho yavukiye bakakubwira uko byagenze bakakubwira icyo ku gihe cya pirato bakakubwira icyo ku gihe cya herode bakakubwira n'ibitangaza yakoze ariko bagakomeza kugahita ngo igihe byaranze bamubwira ngo pe ufite amakuru ariko ntacyo bayakoresheje reka mbwira umuntu wese ushaka kunesha adegisiyo gusa ni nabyo niba wabimubwira iyo uhaye umuntu amakuru atazi kuyakoresha nta kintu ntakivamo niyo ari amakuru meza ntakivamo buriya iyo ugendana na yesu kera nk'uwo musore reka mbibahe mu buryo bw'ubuhamya kuko nibyo kugira ngo bumva neza kera nk'uwo musore ishopagira ibintu ajya yihanana bajyaga bumva ko aheza iyo ntabwo nabaga ngo meze ariko hari ibindi naheza ariko byose ni ibyaha noneho maze gukizwa twibanze mwana ko najyaga nanga gukizwa ngo ntazivuguruza kuko ikintu nagayaga barokore ni umuntu uvuga yuko akijijwe hamubona mu byaha noneho maze gukizwa nsanga ibyaha biracyaho ntaho byagiye biracyandiko ndacyabyumva imbaraga zabyo ndacyarukuzi yabyo ndacyari guhimana z'imana ngewe nari nzi ko iyo umuntu akijijwe ibyamuhoraga byose bihita bigenda najya nyura ku bakobwa nkabona nta bukuzi bafite ushatse kubakobwa ikibazo cyane kimwe aho cyari kiri ngewe nari nzi ko iyo umuntu akijijwe unyura ku bakobwa ukabona bameze nk'ibiti cyangwa bameze nk'abandi bakobwa maze gukizwa ntabwo nyura nkabona gusa cyane simana uriya noneho nazagira gutya nkanyerera aho kuzisura kuko njyewe nakijijwe bita nk'umuvugabutumwa
Iyo ukuruza uzari ndumva igihe kuko ninge wayishyizemo ngo be muzima none se ninge ukuramo uzanyumira ku bakobwa nzaguha umugore niyo mwabana ntuzamukunda kuko ntacyo azabakubwira so iyi izagumamo mpaka upfuye uzapfa ikiri mu minaninamo y'imodoka imana none nazagukoza isoni imana yambwira kunoma reka murangire umuti woroshye nasomaga bibiliya ijambo ngewe ndikumanyira ngewe nkorera mu bitekerezo wifatika kuko ngewe ndi murumuna wa Toma yagiye mu ijuru usigara ku isi bijya bituma byavugaga impamvu hari abatoma babiri umwe yagiye mu ijuru usigaye n'ingewe ngewe ushaka kumbwira ibintu bintu bifatika bya bintu by'ibintu biguruka ntibifata ibintu bifatika niba ari ibintu by'agakiza binsobanure ku buryo numva bifatika numva ko gakiza kazagira inyongera gaciro mu buzima bwanjye imana rero burya ikorana nawe uteye uwo munsi ndimo gusoma bibiliya nyine maze kumva nihebye umwana wanjye w'umuhozi w'icyuma n'inzara nicishe ngo nice ibinyugunyugu biri mu byaha imana irambwira ngo umurongo umwe nasomye hariya mu itangiriro 17 usimbuka uva mu gitabo uhita ufata mu ijosi ngo ujye ugendera imbere yanjye ukirambye ntekerana ntitekereza ndatanya ko indirimbo ziko ari byo ningendera imbere ya Yesu nzajya ngira ubwoba bwo gukora icyaha icyo ari cyo cyose inzira ya mbere yo kugira ngo uve mu kintu kibi banza ukite kibi kuko abantu benshi barabwira ngo byaranze uya warabizimiriye ntabwo wari wabifata ngo ujye ngo ibi bintu nkora ni bibi iyo utarabyita izina ribi ntabwo ubibaho hanyuma rero byajya biza ukabwira ngo ya ntabwo nakora ibi ngibi ndatabura neza ukamenya Yesu buriya ni umuti w'agahinda ndabimenye ababigishwa ba Yesu bari bafite informasiyo kuri Yesu ariko ikintu Yesu yakoze ntabwo ari ikintu gishya ngo yari aje agendana nawe arabahita ariko abo bantu ibiganiro barimo gukora birabagumisha mu mukonje ibiganiro byabo nibyo byabahereje mu mwobo ibiganiro byabo nibyo byabahereje hasi ikintu kiri bubakosore ni ukubabazaga ariko urimo uravuga iki murimo muravuga iki kuko buri muntu wese wicaye utabicayemo hano twese turi abasazi mu buryo bumwe cyangwa ubundi uzi buryo itandukaniro ry'ibisazi byacu twese turi abasazi uretse ko bamwe basaze cyane abandi bagasara ubwoko umusazi iyo umusazi ariya ku muhanda abavuga ibimuca mu mutwe byose yivugisha ariko burya natwe iteka ryose tugenda tuvuga n'ubu mwicaye ko hano bamwe barimo baravuga ubu wazana ikintu cya purifiya ibi icyo bita monologue interieur waguma hano mu rusengero n'uko ko buri wese arimo aravuga bamwe barimo baravugaho abandi barimo barivugaho abandi barimo baravuga ibiri buze imbere buri muntu wese buri gihe aba arimo kuvuga ikizahindura ubuzima bwawe ni ibyo uvuga muri iyo monologue interieur hari umuntu wicara satani akaza akamwegera ahubwo ati wowe ntacyo uzageraho wowe uri imbwa wowe usa nabi wowe mbese monologue interieur ye igahora imuryamisha hasi ubu ngubu niyo wamubwiza iki atarahindura iyo disikuru ntakizakora inzira ya mbere y'imana iyo igiye guhindura ubuzima bw'umuntu imuhindurira ururimi niyo mpamvu niyo twaba tuvuye mu mwuka iyo tugize umugisha iguha ururimi rushya ukaba reka uyu muntu umuhindurira ururimi nagera ahantu byanze ajya avuga mu ndimi avuga ibyo ntashaka ko yumva kandi Pawulo aravuga ngo iyo tuvuga mu ndimi tuba twiyubaka twebwe ubwacu tuba turimo guhindura monologue interieur yacu ikiganiro cyanjye n'imana hasi nzi niba murimo kugenda ariko
murimo murabisengera. Iyo Yesu agendanye nawe, iyo ashaka kuguhindurira ubuzima, arakubaza ngo ariko we na wowe, we Rutayisira twana na Rutayisira twana, iyo wicaye mu modoka ugenda uvuga urimo uravuga iki? Arambwira ati twebwe ngo bahagarara batangaza. Ni wewe wenyine utazi ibintu byabaye hano? Twavugaga ibya Yesu w'i Nazareti, umuntu Imana yatoranije ikamukoresha ibintu by'ibitangaza, ikamukoresha ibintu bikomeye, ariko none waramwije. Ariko wongeraho ijambo rikomeye ngo twizeraga ko we had hoped. Iri jambo kera twe twiga mu iseminari ku murongo uriya murongo w'2021 mu Kilatini baravuga ngo rivuga ngo nos autem speramus, ngo twebwe twari twarize yuko. Rero kugira ngo iyo twajyaga gukora ikizamini nasohoka umuntu akakubwira ati cyari kimeze gite se? Iyo uvuga ngo nos autem, nta nubwo twarivugaga ryose, iyo uvuga ngo umwana avuze ngo nos autem, baravuga ati uriya cyamukubise. Twiringiraga ko nashatse umugabo niringira ko, nashakaga akazi niringira ko, nize amashuri niringira ko, nakoze application ni